ikiguzi cy'umunezero season ya gatatu episode ya 10. Mu gice giheruka Ruzina yarakomeje amasomo ye ndetse ageze mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Gusa agenda ko kuburira nyina mu bucuruzi kari gatangiye kumushengura ndetse bigaragara ko nta kintu David bimubwiye cyane. Reka twumve ibyakurikiyeho. Mama Ruzina akomeje gushakisha amafaranga nk'uwo yataye akabyuka yarubika kandi agataha igicuku kinishye. Imfura ndetse n'umugabo we bari baramubuze, gusa Ruzina we yari yaramubuze kurusha uko umugabo we yari yaramubuze. Umugabo we ariko kuko yabonaga ko ibyo akora aba biterwa n'uko ashakira urugo iterambere yarihanganaga. Mama Ruzina kandi ntiyari yaraburiye umwanya we gusa ngo yibagirwe nawe ubwe, kuko nubwo yari atwite inda ya mbere ya Davide atiyitagaho nk'umubyeyi utwite. Ibyo kwibuka ko umubyeyi aba akeneye kujya kwa muganga kugira ngo barebe niba ubuzima bw'umwana n'umubyeyi bumeze neza ntiyabikozwaga. Umunsi umwe ari nari ku kazi yagiye kumva yumva impinduka mu mubiri we by'umwihariko mu nda, maze kuko atari ubwa mbere yari abyaye kandi igihe cyo kubyara cyari cyegereje ahita akeka ko yaba agiye kubyara. Nubwo yari arimo aribwa ariko yakomeje gucuruza. Nyuma yakomeje gukomererwa maze ahamagara umugabo aramubwira ati, ndumva mu nda hari kundya, nshobora kuba ngiye kubyara. Kwa muganga se ko nagiyeyo rimwe, urumva bari kubimbwira duhuriye. None se ko jye nahoraga nkusaba kujya kwa muganga kandi ukambwira ko wagiyeyo, watewe n'iki kumbeshya? Ariko se ubu nari gufunga butike ngo ngiye kwa muganga gupimisha inda koko? Ubu se ko kera batapimishaga izo nda baburaga kubyara kandi bakabyara neza? Ni bangahe babagwaga? Ari ugomba kumenya gutandukanya ibya kera ndetse n'ibyubu. Uzi umubare w'abana bapfaga bavuka cyangwa ababyeyi bahitanwaga n'inda mbere yo kuvuga ibyo byose? Ibyo ari byo byose si benshi ku buryo nari kureka kwicururiza ngo ngiye muri ibyo. Ndumva utarumva neza akamaro katuma umugore utwite yitebera kujya kwa muganga kugira ngo bakurikirane inda atwite. Ndaje ndi gukomeza inyuma nabikomeye nkujyane kwa muganga. Gira vuba ahubwo kuko ndumva hari ikintu cyamfashe mu nda cyanze kundekura pe. Ushatse rero waba ukinze kugira ngo batakwiba. Ngaho gira vuba yewe. Mama Rosine yari arimo aribwa cyane ariko agakomeza gucuruza. Bamwe mu bakiriya bamubazaga impamvu ari gushinyiriza maze akababeshya ko arwaye amenyo, nyamara ibise byasaga n'ibitangiye kumurya. Yakomeje gucuruza kugeza ubwo umugabo we yaje agasanga umugore we arembye, ariko yanze kureka gucuruza maze ahita amubwira ati, ariko Sari ubu ukinga ari kuba iki koko? Ukomeje gucuruza kandi uri kuribwa koko cyangwa wambeshyaga? Nanze gukinga kuko nabonaga abakiriya baza bakambura ugasanga bigiriye ahandi. Ariko se uko nugukunda ubucuruzi cyangwa hari ikindi kibyihishe inyuma? Wowe ntuzi abacuruzi twegeranye uburyo bajya bantwara abakiriya. Ubu ndahangayitse ntiwabyumva. Uhangayikishijwe n'uko wafashwe n'inda cyangwa hari ikindi kiguhangayikishije? Gufatwa n'inda nabyo birimo, ariko nanone mpangayikishijwe n'uko ngiye gusiga ubucuruzi bwanjye. Nzasanga abakiriya bose baragiye ahandi maze nzagaruke ntangira bundi bushya. Umugore nashatse umenye afitanye isano n'amafaranga si gusa. Wakubwira ukuntu aba bagore barara amajoro bashakisha amafaranga? Uzi ko hari igihe njya nabo bagakomeza gucuruza? Ibyo bucuruzi bireke kuko ndabona ari byo washyize imbere kuruta ubuzima bwawe n'umwana wawe utwite. Ese kudakinga ngo tugende? Uretse gato ndumva kindekuye. Kuba kikurekuye ariko ntibikwiye ikibazo ufite. Kinga mujyane kwa muganga tujye kubaza abaganga, hanyuma nibasanga igihe kitaragera uraba ugize amahirwe ukomeza ubucuruzi bwawe. Uko mbyumva ndumva ari igihe cyo kubyara cyageze. Ahubwo se ko ntaranagura ibikoresho by'umwana? Wabujijwe n'iki kubigura se? Numvaga nzabigura igihe nzaba negereje kubyara. None se ko butewe utiteguye urajya kubigura ute? Ubwo nyine abaganga nibasanga ngiye kubyara urahita ujya kubigura. Ariko ubwo urumva amakosa yose wakoze. Mama Ruzina yakomeje kwitoratoza kugira ngo akomeze acuruze, ariko aza kugeraho arakinga, nuko we n'umugabo we berekeza kwa muganga. Yakijije kwa muganga yatangiye gucika intege, abaganga babibonye bihutira kumwakira mu buryo bwihuse kuko yari arimo aribwa cyane. Abaganga baje kumusaba ifishi ngo barebe uko ibizamini yafatwaga byagaragazaga umwana, maze basanga ibyo gupimisha inda abiheruka ku munsi wa mbere ubwo bamubwiraga ko atwite.
abaganga byarabatangaje kandi bibabaza kuko batari baherutse kubona umugore utazi agaciro ko kujya kwa muganga mu gihe atwite. Batangiye kumubaza icyatumye adashyira mu bikorwa inama yahawe n'abaganga. Muganga agira ati: "Niko mada, kuki utigeze uberuka kwa muganga kutari uko ubuzima bw'umwana nawe ubwawe buhagaze?" Muga, rwose numvaga atari ngombwa kuko umwana wanjye numvaga ameze neza. None se ntuzi akamaro kabyo? None se ubundi bifite kamaro ki uretse kwirirwa mudutesha imirimo yacu ngo tuje kubareba? Sinabonye nta kidasanzwe mukorera umubyeyi. Ikidasanzwe se ni iki ko twe icyo dukora tureba n'ubu buzima bw'umwana n'umubyeyi bumeze neza? Tuba tugomba kureba niba umubyeyi ararya indyo yuzuye, tukareba niba afite amaraso ahagije, tukareba ibiro bye ndetse n'ubuzima bw'umwana. Umwana ashobora gutamba mu nda kandi umubyeyi ntabimenye. Ubwo rero iyo tubonye bimeze bityo, tuguhe inama zagufasha zikanafasha uwo mwana ubu utwite. None ngo wowe ntubikozwa. Mvura ibyo bindi byihorere muga, ndebera ko umwana wanjye adafite ikibazo. Muganga yaje gucisha mu cyuma rine kugira ngo barebe uko umwana ameze, maze basanga nk'uko bigeze kubivuga umwana we yaratambamye ku buryo bitari gukunda ko umwana avuka mu buryo kamere. Muganga yatonganyije cyane Davide amubaza impamvu atigeze ashishikariza umugore we kujya kwa muganga, ariko Davide ababwira ko ntako atagize, gusa ko umugore we yanze kumva. Abaganga ariko ibyo bisobanuro ntabwo babyumvaga kuko umuvaga nawe yarabigize mu ruhare. Nyumva akadomo rwa. Hagati aho umukobwa we nawe yari yamaze kumenya ko nyina yagenywe kwa muganga. Yari yasigaranye umukobwa wafashaga imirimo yo mu rugo, maze akamuhumuriza agira ati: "Mama wa Imana iraza kumufasha, byari neza ahumura." Njye n'umukobwa wari ababyeyi bajya bagwa ku iseta. None se ubwo na mama bimubayeho koko? Urumva ntaba mbaye imfubyi. Rosie, abaganga bafite ubumenyi buhagije bubafasha gufasha umubyeyi kuruhuka kandi n'umwana we akaba muzima. Bariya bumva baguye ku iseta bishobora kuba kubw'impanuka, nk'uko watega imodoka ikagongwa cyangwa bikaba kubera uburangare bw'abaganga. Ariko ibyo ni ibintu bidakunda kubaho kenshi. Nk'ubu abakobwa bose n'abagore twari tuziranye babyaye, nta n'umwe waguye ku iseta. Icyakora nzi umwe wabuze umwana we nyuma yo kumwibaruka. Uwo mugore yarambabaje cyane. Kubyara bishobora kuba bibabaza cyane, mba numva binteye ubwoba rwose. Birababaza koko nk'uko bivuze, ariko ni igikorwa gitera ibyishimo wagikoze. Uzi ukuntu kubona umwana wawe aseka bikunezeza? Aha, njye bintera ubwoba da, ahubwo se nyirama uwagusaba akantu gato. Akahe se Rosie? Wakwihanganye ukaniza telefoni nkabaza dadi uko mama ameze? Uko ubizi se, hari amafaranga mba mfiteho. Gusa wenda reka mubipe ndebe ko ampamagara. Umukozi yahise abipa Davide, maze Davide nawe ahita amuhamagara. Umukozi telefone yahereza Rosine batangira kuvugana. Nyirama, bite ko muri kumbipa? Amakuru Ruzi, wagize ikihe kibazo se? Nta kibazo nagize, ahubwo nashakaga kubabaza uko mama ameze. Mama w'abaganga arimo aramwitaho kandi kugeza ubu nta kibazo afite. Mbese humura, mama wawe ameze neza, wariye se? Ndumva mfite ubwoba kandi no kurya ndumva ntabyo nshaka. Ruzi, humura, wigira ikibazo, mama wawe ameze neza. Wenda ubu ntibyakunda ngo mu bwoba kuvugishe, ariko rwose wihangayika. Ngaho ugenda ufata amafunguro, namara kuva aho ari ndahita muguha muvugane cyangwa nzamuguha ejo mu gitondo. Ngaho muramuke nsubize uwo mukozi. Rosie nahise ahereza telefone uwo mukobwa, nuko Davide amusaba gusukura icyumba cy'abashyitsi kuko ngo nicyo cyari guhita gihinduka icyumba cy'umubyeyi n'umwana we. Ubwo kandi abaganga bari bagikomeje kugerageza ngo barebe ko mama Rosie yabyara hatabayeho kubagwa, ariko baje gusanga nibakomeze gutinda ubuzima bw'umwana cyangwa bw'umubyeyi bari buve bari kubishyira mu byago. Baje kuganiriza Davide kuri icyo cyemezo kitoroshye bari bagiye gufata. Muganga akagira ati: "Twagerageje ibishoboka byose ngo turebe ko umugore wawe yabyara tutamubaze, ariko byanze. Ubu igisigaye ni ukumubaga." "Kuki se mushaka kumubaga muga?" "Uburyo umwana ameze mu nda ntabwo bushobora gutuma umubyeyi abyara mu buryo bwa kamere.
Niyo mpamvu twashakaga kumubaga hanyuma tugaterura umwana mu nda. Ubwo se umugore wanjye apfuye muga? Humura. Icyo gikorwa tugikorana ubushishozi bwinshi. Ushire impungenge rwose biragenda neza. Muga, uriya mugore ndamukunda cyane rwose. Ubwo rero mugerageze uko mushoboye simubure. Rwose turagerageza. Niba ubyemeye rero, hano hari impapuro usabwa kuzuza kugira ngo dutangire operasiyo. Impapuro bwoko kize kandi muga? Dore ngizi wacishamo amaso ukareba. David yaherejwe izo mpapuro, maze yashize akanya abwira muganga ati: kuma naho banditse ko umugore wanjye aramutse apfuye, ntabyikeka ku baganga, kandi wambwiye ko ntabyo gupfa byazamo. Iyo umuntu agiye kubagwa, nubwo abaganga baba bagerageje gukora ibishoboka byose ngo babungabunge ubuzima bwe, hari igihe byanga umurwayi akagwa mu maboko y'abaganga kandi nta burangare babigizemo. Icyo gihe bene umuntu bashobora kuba bagira nabi abaganga, bakeka ko wenda abaganga babigizemo uruhare. Ubwo rero biba byiza iyo mbere y'uko umurwayi abagwa habanza gukorwa aya masezerano mu rwego rwo kwirinda izo ngaruka. Ubwo se ntimushobora kwitwaza ibyo mukamwarangarana umurwayi akaba yabagwa mu maboko? Oya rwose, kuko tuba tuzi ko inshingano za mbere dufite ari ugutuma uwatuganye twifuzaho ubufasha bubona. Ngaho nimugende mubikore kandi Imana ibabe hafi. Abaganga bariteguye maze babaga uwo mubyeyi, ndetse operasiyo iza kurangira neza kuko umwana n'umubyeyi bose ntawagize ikibazo. Mama Rosine yabyaye umwana w'umuhungu mwiza kandi munini, maze David ashimishwa no kubona imfura ye ahita anaha impano Mama Rosine ibintu bidakorwa n'abagabo babonetse bose. Mu gihe ariko bari bakiri muri ibyo, abaganga babamenyesheje ko uwo mwana ashobora kuba atameze neza. Arine yatangiye kugira ubwoba, na David bibuko ko bari bagize ubwoba ku muhungu wabo bashobora kuba bagiye kumubura atanamaze isaha ku isi. Ayiwe, none se Arine na David bahura n'ibyago? Reka tuzumve uko bizagenda ubutaha. Icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Samuel Dushimimana, kinononsorwa na Dominique Kubwayo, yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre. Tubibutse ko mu gihe inkuru iramutse gucitse, ushobora kujya kuri YouTube cyano yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.